Bro, niba ukunda umuntu walaye ibaze ko gukunda umuntu buki urukundo samagambo ahubwo ni ibikorwa njyewe nkunda ibikorwa bya Irene murindahabi wa MIE nawe rero kugira ngo mfate uburyo mba nakoze mbese mikoro yiwe bro njyewe nimera Irene kabisa murindahabi njyewe nkunda ibikorwa bye kabisa reba uburyo mba nakoze ikirangantego cye ndetse nawe kiri waba ubonye reba neza yego ayi impaye Irene murindahabi buriya njyewe banyita Bosco Kirunga kina komedi no kuri YouTube channel wabisangaho wagenda ugasakinga Bosco Kirunga komedi byumura kandi ndanabikunda hagize n'ushaka kunsupportinga rwose ni welcome kabisa njye namuzakira nayo kugira ngo njye muze YouTube yanjye bro ibaze yuko abasubscribe banjye ntabwo bari bagera ku 1000 ariko nizeye neza yuko asanarengana ibihumbi 10 bro niko mubwira buriya mu buzima ikintu njyewe nirinda ni ugucika intege gusamura na byinshi binshi n'intege ariko njyewe icyo nzaba cyo Imana irakizi kandi iyi mikoro mfashe bona ntabwo nababwira ikikozemo ariko nzi neza ko izaba mikoro orojinali abantu bazaza bacake bakorere interview kandi muri ndara bazamunyesha interview ndabizi bro jyewe buriya iyi mikoro kugira ngo nyikore bro byanwa aya masaha ntwirewe guca ngo nifeke irakubiye mikoro wawe aka interview kajye opa buriya kagere kuri murindahabi nawe yirebere bise kabisa njye niwe rirubavu nyomba ko mu minsi mike tasi Kigali tu ndabatamo kabisa sakinga Bosco Kirunga komenti ariko ukore subscribe na share and comment na like ntiwibagirwe ariko tera inkunga wese ni manyarwanda muzi uko mwabyibagiwe bro buri iyi mikorwa yamvuge muri abo bitikene kananga ari buri muntu wese wayibanga so urayibona utubundi ariko wowe ntumba zimamu nibaza nka nisubiza ibaze nawe kwibaza ukanisubiza ariko ntucike intege oya ukoresha bimwe interview y'umuntu mwibaho kuko nawe uri kuyireba byabayeho utuntu ubwo bidasanzwe ariko byabayeho ni njyewe kameramani nkaba n'umunyamakuru nkaba n'uri gutanga interview none ibaze gukorera ibintu bitatu cyane oya ntabwo ndi mubi mana yagiriye neza kandi nabwo sinavuga ko itagiriye neza kuko ari benshi twavukiye rimwe bakizi isaha batakiriho bifuza kubaho nk'uko mbaho njyewe se icyo nifuza ngende umuco si umwana w'umuntu yabura kwifuza manika ariko natwe twisanze gusa nyine turabyakira kwifuza ni ibya buri wese.